Aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muvandi mwe arabaza ku muntu koze urugendo asibye akava mu gihugu akerekeza mu kindi ese asigurukira ku masaha y'igihugu yavuyemo cyangwa n'icyo agiyemo. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ba'd. Iyo umuntu akoze urugendo yemereye gusiba cyangwa se gusiburuka, iyo asibye uyu nguyu ntacyo bitwaye ni yasigurutse ntacyo bitwaye kuko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam muri hadithi sahihi kuva ku ntumwa y'Imana abasaba bagaragazaga ko bakoranaga nayo urugendo muri bo harimo abasibye n'abadasibye. Uwasibye ntagira icyo yongererwa kutasibye, n'utasibye nawe ntagira umwihariko ahabwa ku wasibye. Ibi ngibi bisobanuye ko ntacyo bitwaye, ari uburenganzira umuntu ahabwa n'Imana. Hanyuma iyo umuntu agiye mu rugendo asibye atangira igisibo bitewe naho ari, ni ukuvuga ngo niba uhagurutse mu Rwanda ukahaguruka usibye, icyo gihe gusiburuka kwawe biribuze kugendana naho ugiye naho uri bugarukire mu rugendo rwawe. Iki kibazo kirimo ikintu cyo kwitonderwa na bamwe mu bantu bashobora kwibeshyaho. Urugero, umuntu ashobora guhaguruka mu Rwanda mu masaha ya mu gitondo, aho agiye ari urugendo ari buze gukoreshamo urugero indege, akaza kugerayo bo bihise biba nijoro, nyamara ari urugendo rw'amasaha 5 cyangwa se 6 bitewe n'itandukana ry'ibihe bishi ashingiye ku isi naho abantu bateretse. Iyo bimeze bityo, ibyo ngibyo ntacyo byangiza, no kuvuga ngo birashoboka ko ushobora gusiba amasaha menshi cyangwa se ugasiba makeya, kubera ko gusiburuka kwawe biri bugendane naho ugiye, ntago bigendana naho uvuye. Bityo uhagurutse mu Rwanda urugero mu gitondo, aho ugiye ukahagera saa 7 z'amanywa, mu Rwanda bikiri saa 7 z'amanywa, ariko hobo iftari ikabigeze, icyo gihe usabwa gusiburukana nabo. Hanyuma nanone kandi nkuko ushobora kuhagera bo bakibura amasaha arenga 10, bityo ukaza gusiba amasaha arenga na 15, icyo gihe gusiburuka kwawe naho ugiye ntagaraho wavuye, kubera ko nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ngo wakuru washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Hanyuma murye munanywe kugeza ubwo umuseke utambitse mu gitondo, nyagasani akavuga ati thumma atimu siyama ila layl, nimurangiza kandi igisibo cyanyu kize kurangira ari uko ijoro ryinjiye, igisibo cyanyu kize kurangira ari uko ijoro ryinjiye. Bityo aho ryakinjira ugeze, aho ryakinjira ugeze, hatitawe ku mubare w'amasaha aciyemo hagati aho ngaho bitewe no kwimuka mu gacu ujya mu kandi, aho bwakwiriraho niho usiburukira. Allahu a'lam.